Muganga murayi pole mwaramutse muraho muraho anyese uyu munsi rero turagira ngo tuganire ku bintu bimaze iminsi bivugwa cyane ibyerekeranye nuko abanyarwanda biteguye kuzatora umukuru w'igihugu mu mwaka wa 2017 ari mu Rwanda ari hanze mu binyamakuru ikirimo gukomeza kuvugwa nuko hashobora kuba hategurwa ivugururwa ry'itegeko nshinga kugira ngo bihe ububasha perezida uriho ubu ngubu perezida Paul Kagame ubasha gushobora kwiyamamaza kandi rero abaturage bakavuga bati kuko ni mu gihe kuko uyu mu perezida Kagame yatuvanye habi yatuvanye mu icuraburindi yahagaritse genocide yahaye abana amashuri yubakiye abapfakazi amazu yubatse umujyi wa Kigali n'ibindi byinshi bavuga byiza nawe urumva wakwemera ko perezida Kagame yongera kwiyamamariza kuri u Rwanda murakoze ibyo nk'uko mubivuze ibyo bintu abanyarwanda barabiganira cyane muri iyi minsi no mu binyamakuru byo mu Rwanda n'abita kuri demokarasi mu Rwanda barabivuga cyane muri iyi minsi nibyo kandi kuko manda ya perezida Kagame iri hafi kurangira kandi mu tegeko nshinga ubundi ntabwo yakagombye kongera kwiyamamaza bikaba bivuga ko yagombye guhagarika kuba perezida muri myaka ibiri ije nge hari ikintu nakongeraho muri ibyo biganiro abantu bagira kuko mbona ikibazo cy'u Rwanda gitandukanye n'ikibindi bihugu nk'u Burundi nka Congo naho hari ikibazo kimeze nk'icyo ngicyo kuko naho babiganiraho uwo mu Rwanda dufite ikibazo nakwita kibanze twagombye kubanza kurangiza ariko nacyo tuharanira imyaka ibaye 20 kuri bamwe ikibazo cya demokarasi kuko kwiyamamaza k'umukuru w'igihugu ni kimwe mu kugaragaza ko demokarasi ibaho ariko si cyo cyonyine kuko ubuse nk'ubu wende tuvugiye perezida Kagame yemeye ko ataziyamamaza agashyiraho undi muntu nk'abajya numva ngo ba Jacques Nziza bakorana nawe numva ngo bamaze abantu ubuse byabitwunguye iki nge rero mbona ibyo ni ngombwa ko tubiganiraho ariko mbona bitagombye kutubuza gukomeza ibyo twatangiye byo guharanira demokarasi mu Rwanda nge nk'uko natangiye mbivuga kubaho ngarukiye muri politika mu Rwanda dukeneye ikintu nakwita revolution bisobanuye iki murakoze icyo nita revolution igomba kuba mu bitekerezo revolution su kumena amaraso revolution mvuga si imwe yabaye 1959 revolution yafashe u Rwanda aho yabiturutse hose ituruka hanze ituruka mu gihugu ikingenzi nuko yarangira nta munyarwanda ugiye kuba impunzi ariko se murayi ntabwo ubona ko njye mbona revolution mu Rwanda yarabaye kuko perezida Kagame yagezeho ahindura byose ahindura amazina y'imijyi ahindura itegeko nshinga ahindura indirimbo bariza igihugu ahindura byose arahindura pe njye mbona revolution yarabaye ubwo uhinda hazaba indi revolution wayita revolution wayita revolution hari abakeka ko revolution yabaye kuko hari n'ababyemera nk'uko hari n'abemera ko 1959 habaye revolution ariyo revolution y'ibanze yagombye kubera ibindi byose bise kwinshingano y'ibintu byose ariko igihe habaye revolution revolution ko abantu bapfa muri revolution bijya bibaho ariko iyo irangiye haza amahoro abantu bose bakareshya nicyo revolution ubundi igomba guharanira ibiharanira yuko abantu bose bareshya naho revolution ya revolution wenda abantu muri FPR bavuga bakoze yararangiye ishyiraho abantu basumba abandi kuko mu Rwanda abantu ntibareshya
agatsiko k'abatutsi gategeka muri FPR kumva kari hejuru y'abandi ku buryo mbese abahutu bumbwa nta jambo bakumbye kugira bo kuva ibintu bintu navuga normal mu gifaransa ko ijambo mukirwa nta ryo mbonye yuko kuba abahutu bagomba kuba abantu bo gukomera amashyikagame gusa kumva ari kumbi ibintu byagombye kugenda ariko ni nabo bavuga benshi mu bahutu harimo abavuga yuko atongeye ahubwo kuyobora bakwiyahura baravuga ni na nkuko bakunze kuvuga mu kinyarwanda ngo ni amaco inda barabivuga ariko ntibabyemera burya ntibabyemera nuko nibampe mukenda muke nuko ukuntu ubutegetsi mu Rwanda bumeze kugira ngo ushobore kuramuka ugomba kubivuga aba yahutu bari mu butegetsi Kagame akunze kubivuga bari abaministre ngo bakaba n'aba premier ministre ndetse ariko birazwi neza yuko nta jambo baba bafite bari aho ngaho ni ibikoresho nabo kwerekana ku mafoto yigeze ndetse kuvuga rimwe muri discours ngo akora n'abajenosideri donc umva ukuntu abafata ntabwo ari abantu mbese bafite icyubahiro umuntu yakagombye kugira nayo revolution mbona ahantu hambere ndetse yagombye gutangirira ni muri FPR kuko bujye muri FPR igihe bazaba bafite mwo abahutu n'abatutsi bafite ijambo ringana bakumvikana mbese ku buryo umuhutu yumva yaharanira FPR nk'uko umututsi yumva yayiharanira ubwo n'andi mashyaka nayo akaba mwo abahutu n'abatutsi icyo gihe niyo mbese nakwita revolution izaba yagize akamaro njye nsubiye muri politiki nari naragiye muri RNC nicyo kintu nari narakunzemo kuko ni nako twavuga ndetse twavuga yuko dushaka revolution nk'iyo njye mvuga aho abahutu n'abatutsi bajya mu ishyaka rimwe bakariharanira kimwe batavuga ishyaka ry'abatutsi cyangwa ishyaka ry'abahutu ngo twe turi ibikoresho by'abahutu cyangwa ibikoresho by'abatutsi ubwo rero ibyo turamuka tubigezeho revolution igakorwa n'abahutu n'abatutsi ntikorwe n'abahutu gusa wenda imbarutso cyayitera aho cyava cyose aho cyaba hose yabije neza kuko burya abantu bagira ikibamara ubwoba mu Rwanda abantu benshi ntabwo bishimye abenshi rwose ariko bafite ubwoba kubera ko uvuze baramurigisa bakamujugunya mu mugezi abantu bararigita mu Rwanda abantu barapfa imyaka ibaye 20 abantu bapfa ku buryo abantu bafite ubwoba bakeneye ikibatinyura kugira ngo iyo revolution mvuga ibeho ariko kizabatinyura cyose aho kizaturuka cyose kizaba kiza kiva imbere kiva inyuma kivanze y'igihugu ku buryo abanyarwanda abahutu abatutsi n'abatwa bose baharanira demokarasi yabo bakagira amashyaka menshi atandukanye bakajya batandukanye n'ibitekerezo ariko ntibatandukanye n'amoko ubwo rero icyo kitaraba gushyira imbaraga nyinshi muri manda ya gatatu ya Perezida Kagame nabyo ni ngombwa kuko nabyo si byiza kuko umuntu iyo yishyize ku butegetsi akabwibandaho wenyine akaba ari uvuga wenyine ntabwo byoroshya demokarasi wenda avuyeho niyo yabahanganye n'umuntu mbese w'umushyaka rimwe nawe wenda hari byagira akantu bihinduraho ariko icy'ingenzi njye numva tugomba guharanira ni uko haba ku guhindura mentalite mu Rwanda ubutegetsi bwa Kagame bukavaho atari kuvuga ngo ni Kagame uvuyeho ngo asimburwe n'umuhungu we cyangwa asimburwe n'umugore we cyangwa asimburwe n'inshuti ye cyangwa n'undi muntu muri FPR bumvikanyeho wo gukomeza sisiteme iriho ngo manda ngo ntizihindutse nubwo kuri wowe ubutegetsi bwa FPR bugomba kuvaho bwose ubutegetsi bwa FPR bushobora kugumaho nge si icyo kibazo ufite ntabwo ari FPR ariko butameze nk'uko bumeze ubu ngubu nuko nabivuze revolution ikaba muri FPR ikaba ishyaka ry'abahutu n'abatutsi ikaba ishyaka ry'abanyarwanda abanyarwanda baryiyumva ariko niko bimeze oya rwose niko babeshya niko bavuga ariko birazwi neza yuko muri FPR abahutu nta jambo bafitemo ijambo rifitwe mu na Kagame n'abantu be
ndetse n'abatutsi bamwe na bamwe bagenda bata ijambo bakabashyira ku ruhande kubera ko atabakunze cyangwa batumvikana ku buryo akora twakoraga muri RNC niko bagiye badusobanurira yuko kenshi na kenshi bagiye bapfa yuko we ashaka nko kwica abantu hariya bakavuga ati si byo ukaba we mwanzi we FPR ntabwo ari ishyaka mbese abantu binjiramo bagaharanira abarimo abahutu barimo benshi niko nabivuze ni ukugira ngo bibonere amaramuko kuko ntabwo bashaka gupfa none se Dr. Murayi nk'ubu kugira ngo itegeko nshinga rishobore gutambuka bizasaba n'iryubahirizwa bizasaba ko abaturage bajya muri kamarampaka bagakora referendum abo baturage babyifate mu bate dukurikije ibyo umaze kuvuga ubungubu ni bajya mu byo guhindura itegeko nshinga iyo kamarampaka azaba ari ikintu mbese cyo gushakwa nimwe rero umunyamuramaga bwo mu Kinyarwanda kubera kuba mu mahanga igihe kirekire iyo kamarampaka azaba ari ikintu cy'urwitwazo ngo niba bafata icyemezo cy'uko mwagiye kuba za kamarampaka ngo agiye kuba ngo muza consultation ku itegeko nshinga bazaba bamaze kwemeza yuko Kagame azakomeza kuko nta tora rya mu Rwanda ubu ngubu iri ariyo ryose Kagame yakoresha ngo here kwemezwa icyo ashaka donc nta iyo kamarampaka ibaye ntacyo umuntu rwose ku bwanjye ntacyo yabimaze kubera ko igihe nk'uko mbivuga hatarahinduka imikorere ya Leta y'u Rwanda hatarahinduka imikorere ya FPR n'agatsiko gategeka u Rwanda ku buryo mbese haba kamarampaka ari kamarampaka koko abantu bagatanga ibitekerezo abantu babonye bamashyaka nkatwe dutinya kujya mu Rwanda kugira ngo batadufunga kuko bafunze bitwara ingabire tukaba twagiye tukabwira abanyarwanda ibitekerezo tukababwira ibyo twabonye ahandi mu mahanga hari ibihugu bagendeye kuri demokarasi twese tugatanga ibitekerezo abanyarwanda bagahitamo bazi icyo bahitamo ibyo byose bakora bumva byaba ari ibintu byo kwiyerurutsa nta kindi none se abaturage babyifatemo bate kuko abaturage bagaragaza ko bafite uruhare rukomeye abaturage babyifatemo bate abaturage bacu ibibazo byabo turabizi abaturage iyo bagerageje kudakora ibyo ubutegetsi bushaka barapfa ariko nk'abakiri bato nabonye ndetse baratangiye bamwe kubivuga bo bagombye gushaka ukuntu bahangana n'ako karengane kubera ko ntabwo abantu bakwemera kubaho ngaho gusa kuko gutinya urupfu bituma hapfa benshi kurushaho agomba kugira aho kandi bizagera ndabizi neza ngikishimisha gusa muri iyi minsi ni uko mbona no mu batutsi icyo gitekerezo cyarabagezemo barahari benshi nabo batangiye kubona yuko akarengane nubwo kabwa gakorwa n'abandi batutsi nkabo batashobora kwihanganira icyo kintu mbona cyiza kigenda cyiza kubera ko rwose akarengane mu minsi ya mbere ubutegetsi bukijyaho kakorwaga abahutu gusa ubu mu minsi ishize mwagiye mubona Kizito bafunzwe ngo kubera ko yavuze gusa ngo nkundi umuntu ngo ntigomba gusumba ngo ndi umunyarwanda ntigomba gusumba ndi umuntu kubera ko atekereje yuko ikiremwa muntu aba umuhutu aba umututsi cyose kifite akamaro kubera bitekerezo rero cyane ko ari n'umukristo akabivuga bakabakayimufungira ibyo n'abandi benshi nk'abo ngabo bazira yuko babwira ubutegetsi bwa Kagame bati ibi dukorera abahutu ntabwo ari byiza nabo ni abantu nkatwe ni nk'uko nk'uko byakorerwa abatutsi bicwa nabyo bitari byiza natwe ntidukwiye kubikora dukorera abahutu bakabizira ubwo bikagenda bituma njye bimpa icyizere cy'uko aba cyane cyane abakiri bato kuko batamenyereye akarengane bagenda bumva yuko ubutegetsi budahuza nk'uko bumeze naho ubundi abaturage bo
nabahamagara ngo bajye muri kamarampaka ugwazabashyizeho abantu be nyine bagenda basubiye yabarebe cy'umuntu yakozaho yatoye ni hehe nta kundi kuntu bazabigenza bazamutora bazatora ibyo ashaka ariko rero ubwo twe twizere yuko nge nizeye yuko nkije ibyo mbona hirya no hino ari bibera mu Rwanda ari bibera twe turi hanze muri opposition ndetse n'ibihugu by'amahanga mbona reactions zigiye bigira rimwe na rimwe nge ndakeka mu Rwanda hari impinduka zigiye kuba mu misiri imbere Eko kwavuga kuti jyewe icyo mparanira nuko habaho revolusiyo abantu bagatekereza kwishyura ukizana mu gihe se bitaraba tureke Kagame akomeza ategeka ku Rwanda Nge ku bwanjye ikibazo si Kagame we kwizina rye niwe washyizeho ubu butegetsi niwe ukoresha igitugu kugira ngo tegeke ndavuga ko nawe sembure mbese y'ibiba yabakandagira abandi kuko si wowe wica wenyine hari abandi bayatumye iyo bagiye kwica nabo baba ntago bavuga ngo bagenda batazi ibyo bakora aho bica hirya no hino bose n'abantu bafatanyije nawe yica wenyine ikibazo si we ni system arimo we ku izina rye avuyeho system igakomeza nge ku bwanjye nta cyaba gihindutse cyaba gihindutse rwose kuko nuwaza nawe ari muri iyo system ntabwo byahindura nta kintu byahindura ku karengane abanyarwanda bafite mu gihugu cyabo icyangombwa kuri ngewe nkuko nabivuze nuko yego Kagame atakiye amaze kuri kwitego nje ariko nibivuga ariko hakaba icyo kintu ni revolution ari mu bitekerezo ari mu mikorere y'abanyarwanda gituma haramutse habaye nk'amatora uwasimbura Kagame yatorwa adakurikije igitugu FPR mushyizeho agatorwa kubera ko ahiswemo Kagame yakonye gucyufwa wende ntabwo yakonye kiyamaze kuri kwitego nshinga bari mu buza ariko yakwamamaza yaba afite ibitekerezo abwira abanyarwanda bakabishima bakaba bamutora batamutoye kugakagamwe umwamamaza gusa nicyo kingenzi naho kugira ngo tujye mu bigusa mu byitegeko nshinga twibagirwe ibyo ngibyo ejo bundi wazajya kubona kubona adushyiriyeho umuntu ahubwo mu bikumurusha tugakomeza kurira nko twariraga ndo bwo akica abarenza abo Kagame yishe nk'ubu se mbere yuko turangiza muri igihe Kagame ariho aracyafite imyaka 2 kuri wowe ikintu kikuri ku mutima wumva wa musaba niki muri igihe kiri ku butegetsi ndi ndamusaba ikintu ndasaba Kagame kandi yabakoreye neza u Rwanda akabakoreye ndeze neza nabo yita ngo ahagarariye kukunze kuva ko ahagarariye abatutsi n'ukubukunga abanyarwanda we yarategetse yarakize yabonye amafaranga menshi cyane nta kindi kintu ategereje ariko ashobora kugira ikintu akorera abanyarwanda ashobora kugira icyo akorera abanyarwanda agasiga bunze akavuga ati ngewe narategetse narariye narahaze none nge ndashaka kugira ngo ngende FPR nyisigiye abanyarwanda itakiri y'agatsiko k'abatutsi twakoze twafashe ubutegetsi agashyiramo demokarasi kuko niho yambere yagombye guhera muri FPR agashyiramo demokarasi ikabishyaka iterya agatsiko kamwe rikabishyaka ry'abantu bose hanyuma agateza imbere n'andi mashyaka akavuga ati mu Rwanda hazi demokarasi ku buryo yazavuga ati naho yajya avuga abantu akavuga ati niwe watumye demokarasi iza kuko urabona muri Union Sovietique ukunze kuvuga akazi Gorbachev yakoze yaje ku butegetsi aje muri sisitemu yari iriho ariko avaho aribeye Uburusiya buhinduka igihugu no gukitaraba demokarasi yuzuye ariko cyateye imbere mu bya demokarasi na Kagame yabikora ntacyabimubuza nawe yabikora ntacyabimubuza kandi yaza nabyubahirwa naye iby'impunzi se zeze hanze ikibazo ibyo byose ntibishobora kugerwaho hakiri impunzi mu Rwanda nigize kubikubuzaho nubwo ntabitinzeho igihe mu Rwanda hakiri impunzi nta
akiri impunzi z'abanyarwanda akiri impunzi z'abanyarwanda ziri hanze zitinye kujya mu gihugu cyabo kuko dore muri iminsi muri Kongo hari ibikorwa ngo abasirikare ba Kongo bari kurasa ku mpunzi ibyo bikorwa aba umuntu wese utekereza aravuga ati se ibyo bikorwa bigamije iki bishobora kumarira iki ari Kongo ari Rwanda ari impunzi byazimarira iki kuko izo mpunzi zi muri Kongo zagiye muri Kongo zihunza urupfu kuzikangisha urupfu rero ntacyo bishobora kuzitera kuko ari kujya mu Rwanda no gupfa ari ku mpungu mu Kongo bakazicira aho ngaho no gupfa no gupfa ntango ntango muri Kongo zirahunga zikajya mu mashyamba kuko bazirasaho imyaka ya 20 zirahunga zikajya mu mashyamba byagira aho ngaho abazirwanya bakabona yuko ntacyo bashobora kugeraho kubera ko urwanya umuntu we uhunga ntacyo biba bimaze ubwo rero wanya impunzi nta mugambi bafite wo kuvuga bati turaba propose iki ngiki kuko burya intambara itagira ukuntu izarangira aba ari intambara yo kwica abantu gusa bagombye kuvuga bati se turabarwanya se tubice bose tubamare n'uso wakwica abantu 250 kuko baravuga ngo FDL ariko FDL nabo ni impunzi nabo bava mu mpunzi nibica ijana kuvuka abandi ijana nabo kuko icyatumye bafata intwaro si ugufata Kongo ni ukugira ngo birwandeho aho bari ko nta muntu ubitaho n'ubundi niwakwica 200 hazaza abandi 200 bwo kurwana ku bandi nonese bazabafata bafunge bose uko ari 250 nonese bazabasubiza mu Rwanda kandi ariko bahunze badashobora gusubira nk'uko nabivuze kubera ko nabo gusubira narwo ari urupfu nk'urupfu ikintu cy'ingenzi ni uko mu Rwanda habaho ubutegetsi n'ibyo navugaga gisumba ndetse n'ibyo by'amatora habaho ubutegetsi butuma umunyarwanda yumva atagomba guhunga atinya urupfu akagenda akaba mu mahanga ari uko abonye hari amahahiro wenda cyangwa ariho yamererwa neza akabayo yashaka gutaha mu Rwanda agataha mu Rwanda yashaka kujya gusuhuza abantu ngo yakabasuhuza cyangwa yashaka kujya guhatura akajya guhatura abonye ukuntu yahatura ariko ntabe mu mahanga ari impunzi icyo gihe cy'ibidemiti bizaba bitaraba nibyo navuga niyo revolusiyo igomba kuba kugira ngo tuvuge mu Rwanda haje demokarasi igihe haza abakiri impunzi nta kizashoboka murakoze ngamwe murakoze